Nongeye kubaha ikaze kuri ya channel yacu Update Trends. Uyu munsi tugiye kuvuga umugabo twese tuzi, umugabo w'icyamamare Elon Musk. Elon Musk ubundi ni muntu ki? Elon Musk ese kubera iki rero duhisemo kuvuga aka kanya? Ese kubera iki abantu benshi dukomeje kumva izina ngo Elon Musk? Tugiye gusobanukirwa muri iki kiganiro, komeza kubana nanjye. Utakanda subscribe, like, share na comment kugira ngo uzakomeze kugenda ubona n'ibindi biganiro tubafitiye kandi byiza ndabizi ko muzabikunda. Elon Musk yavukiye muri Pretoria muri South Africa 1971. Umwana wa mbere wabo afite murumuna we ndetse na mushiki we mutoya, akagira n'abandi bana bane ku ruhande ariko bamwe bita half siblings, babandi nyine bahuriye ku mubyeyi umwe. Elon Musk iwabo ni Abangilikani, naho yabatijwe. Umubyeyi we mama we ni Umunyakanada, we akaba Umunya South Africa w'umunjeniyeri. Elon Musk nyuma yo kuvuka muri 2021 yaje kujya muri Canada afite imyaka 17, ubwo ni mu 1988. Yo kugera muri Canada yaje kujya muri USA agiye kwiga, aho yigaga muri University ya Pennsylvania, ari naho yaje gukura bachelor degree muri Physics and Economics. Elon Musk company ya mbere yakoze bayita Zip2 mu 1995. Elon Musk ariko kuva na kera no mu bwana bwe yari wa mwana wakundaga ibintu by'ikoranabuhanga, wari kuri ku computers kuko yakundaga gukina video game, kuko batubwira ko video game ye ya mbere yayigurishije afite imyaka 12. Elon Musk yaje kurangiriza PhD muri University ya Stanford University. Elon Musk ntibyakomeje gutinda, yakomeje kugenda ahirwa n'urugendo rwe kuko yaje kugurisha ya kampani ya mbere Zip2 mu 1999, ari nayo yahise ituma aba umumiliyoneri kuko yagurishije miliyoni 307 z'idolari. Elon Musk afite ibindi bintu byinshi yagiye akora, andi ma website menshi yagiye akora, harimo bita X.com, online financial service. Yaje no kuba yashinga SpaceX, abizi ni ibintu cyane n'izingendo zijya kuri Mars. Iyo projet ari mu bantu bayitangije, gusa cyo ntabwo iratangira kuraninga neza, ariko projet igeze kure kandi irenze. Elon Musk yaje kujoininga kampani ya Tesla muri 2004 ndetse aza no kuba CEO wayo muri 2008. Elon Musk ko tugikomeza kugenda twihuta, ariko yaje kugura urubuga rwa Twitter, twese tuzi Twitter mu 2022, ariko mu rwego rwo kugira umwihariko nyine aza kuruhindura izina arwita X muri 2023. Ubu cyitwa Twitter, rwitwa X. Ubundi Elon Musk kwinjiye mu buzima bwe neza, Elon Musk afite abagore 4 akagira n'abana 14, ariko birumvikana umugore wa mbere bashyingiranywe baje guhana divorce, ariko bavuga ko Elon Musk yamaking sure ko uwo mugore agenda nta share n'imwe ajyanye. Sinzi uburyo yabikozemo, ariko bahanye divorce umugore agenda nta share ajyanye. Ubu ngubu rero ikintu kino gutuma tuvuga kuri Elon Musk hano hose uri kugera kumva ngo Elon Musk ni ukubera iki? Elon Musk niwe mukire wa mbere ku isi, amaze guca agahigo kuko ubu ni umukire wa mbere ku isi, ufite biliyoni 500 z'idolari, igice cya trillion. Ubwo ni amafaranga menshi cyane, amafaranga menshi cyane, uburyo ki isi yose ishobora kuba yarya kuri amafaranga bisa, kandi buri wese agahaga agasiga nta kibazo afite, kandi ndetse mu mafaranga ndahamya nashishikaye ko atanahita ashira. Ubu rero twagerageje gufata ibintu bigiye bizwi bikomeye, ariko Elon Musk akanya afite ubushobozi bwo kuba yagura kandi akakomeza akaba umukire wa mbere ku isi. Ari inzu ya mbere ndende ku isi, ziba muri Dubai, bita Burj Khalifa. Elon Musk afite ubushobozi bwo kuba yagura inzu kwihagaze biliyoni zigera n'amafaranga make, kuzikura kuri 500 ubundi nta gikuba cyaba cyacitse.
Elon Musk afite ubushobozi bwo kuba yagura Real Madrid na FC Barcelona ziteranyije kuko zose aka kanya igiteranyo cyazo amafaranga miliyoni 13. Urumva kandi ni amakipe ya mbere akomeye ku isi ariko afite ubushobozi bwo kuba yayagura aka kanya kandi akomeza kungukira ku isi. Elon Musk afite ubushobozi bwo kuba yagura Premier League yose, amakipe yose arimo, amastade yose afite, abakinnyi bose barimo byose kuko bihagaze miliyoni 12.2 z'amayero. Ukumva ko nta kantu toto, nta kantu nk'agatonyanga mu nyanja kandi akakomeza akaba umukire n'ubundi nta kintu twaye. Elon Musk afite ubushobozi bwo kuba yagura NBA yose n'amakipe ayirimo yose kuko twasanze net worth yayo ari miliyoni 172.8. Urumva yayigura agasigana muri miliyoni zisaga 500 Elon Musk igira ikintu yagura uruganda rwose rwa Ferrari rufite net worth ya miliyoni 95 kuri icyo gihe z'amadolari. Kumva ko nta gikuba cyaba gicitse rwose, ibintu byoroshye cyane. Aka kanya ushobora kuba nawe ufite ikibazo nk'icyo benshi bajya bibaza ngo ese hobbies ni iki, akunda gukora iki. Elon Musk akagira n'ubwenge n'amafaranga kuko ubona ko ari umuntu uri sharp kandi ukunda gukora, ufite hobbies nyine isa nkaho ari ikintu gifite umumaro ku bwenge bwa muntu kuko muri hobbies afite akunda gusoma ibitabo kandi urumva tuvuga ko gusoma ibitabo hagiye harimo ibanga ry'ubwenge bwinshi kuko biba bibitse byinshi. Akunda gukina ama video games kandi murabizi video games kuri iki gihe ibintu bikunzwe cyane n'abantu benshi cyane ariko babakire. Urumva ko ibintu nabyo in case wabikora neza amafaranga wayabona nta kabuza. Akunda kureba movies, ubwo birumvikana nyine ntabwo ahojya wara muri kazi ibintu byakurugura mu mutwe. Movies biri mu bintu nyine bishobora kuba byafasha umuntu kuruhuka mu mutwe. Elon Musk kandi dukurikije amafaranga afite n'ubuzima bayobona ko nyine ari umuntu uzi gukontorora ubuzima bwe neza kuko afite metero 1.87 metero 1.87. Kumva aba Van Dijk baramusumba, Haaland akagira ibiro 85. Hari benshi bashobora kubona aya mafaranga ugasanga utangiye kuyakoresha nabi, urya agura ibiti byose ugasanga wisanze nko mu bibiri by'itatu, ariko urabona ko ari umuntu uzi kubalansinga ubuzima bwe n'ibiro bye. Ugasanga nyine ubwo birumvikana ko akora utuntu tw'udusiporo kuko afite ibiro 85 na metero 1.87. Aka kanya Elon Musk akaba ariwe muntu ufite imigabane myinshi mu ruganda rwa Tesla. Tugenda rukora imodoka zitandukanye nziza. Hari abenshi baba bazi ko uruganda rwa Tesla ari ahubwo ni kwa kundi usanga umunyamigabane myinshi mu ruganda undi bisa nkaho ari uruyoboye kuko niwe ufitemo imigabane myinshi mu ruganda rwa Tesla. Birumvikana ko afite impamvu nyinshi zatuma zamugira umukire kubera ko aba yakoze kuko azwiho cyane kumenya gukoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa internet muri rusange, atari imbuga nkoranyambaga ahubwo internet nyine kuyibyaza umusaruro. Kumva ko nyine aratangaje muri make. Ubwo rero icyo nabasaba mukomeze mukore shares ku nshuti zanyu, cyangwa se niba ari ikiganiro mva twabwira abanyarwanda muri rusange batwandikiye muri comment ukatubwira, cyangwa ikindi kintu mva twahindura kugira ngo mukomeze kubona ibiganiro byacu neza kandi bimeze neza. Murakoze.